urumva ngo mu bamarayika barabuze mu bizima barabura mu bakuru barabura ngo ariko habone kusa nk'umwana w'intama uriero yari kristo wagiye afata igitabo cyari mu kuboko kw'imana uh -huh. mena ibimenyetso birindwi bigifatanishije uh -huh. urero niwe wagombaga kuza uh -huh. akarangiza mishoni bitambo bitigeze bimaraho ubu bayazi n'abatarayamenya amaraso yesu rero arimo imbaraga zikomeye cyane iyo tuvuga rero amaraso y'eso twizeyemo imbaraga ineshi cyane igisa nacyo kandi twizeyemo imbaraga ikiza imbohe n'abarusye n'abaremerewe kubaza twimajini iyo agwayo iyo aza kugwayo iyo aza kugwayo nyine yari bugwe yari buca nk'umugaragwa yari buhambwe kigaragu? aha ubwo rero ni ukuvuga ngo muri kirisito yesu umuntu ashobora kugira intege nkeya akagenda iyo amaraso nta muvaho nta n'ubwayo asohokamo bigenda bite niho nicyo kibazo nabazaga yesu shimwe shiti data ikaze kuri shiro tivi na nimba aho muherereye hose abari mu mujyi wa kigali mu ntara zitandukanye iburasirazuba iburengerazuba i amajyepfo n'amajyaruguru ndetse n'abatwumva abaturanyi bacu i burundi uganda kenya tanzania gukomeza muri amerika mukomeza mu migabane igiye itandukanye tubaye ikaze rero kuri mikoro Jacques musonera ariko ntabwo n'igihe nyine ariko ntakubwiye umuntu turi kumwe n'iwabo umenye ariko nanone kandi iburyo bwange hari umukozi w'imana reka tumwakira dusuhuze murakoze cyane ni evangilisite emeli evangilisite emeli ariko evangilisite ni mwarimu ubihuriraho kubera ukaba waguhatitiriye mwarimu byagenze gute ntago twambara amatitiri ariko dukora icyo duhamagarirwa gukora ntago mwambara ariko muri make uba ari mwarimu ni itica na none kandi hano iburyo bwe hari undi mukozi w'imana turi kumwereka nawe adusuhuze muri kumwe na nivuguruzwa evariste yitwa nivuguruzwa evariste aha akaba bafite iyo titire ngo ni profeti ibyo uzamura bikora aragira ati “Ndi profeti aha rero birasobanuye ko ari umuhanuzi nka kumwe n'umwigisha nanjye nkaba nibereye aha ngaha kugira ngo niyumvire ibyo umwuka abwira amatorero reka rero dutangire dusenga imana turagushimira imirimo myiza wakoze wabanye natwe mu minsi yashize uraturwanira uraturinda uratwiyereka twongeye kugera duhumeka ubukabazima si kubw'imbaraga zacu ahubwo ku kubw'umwuka wawe urukira ku bana natwe ufashe buri muntu wese ugiye kumva kino kiganiro reka umwuka wawe akora imirimo n'ibitangaza akore ibiruta cyane ibyo asaba nibyo bibwira nk'uko imbaraga zawe nyinshi ziri zikorera muri twe icyo nicyo cyari mu izina rya yesu amen mbaha ikaze kandi nanone tumaze iminsi twumva abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye bakibaza ngo amaraso ya yesu amaraso ya yesu ubundi ubwayo asobanuye iki bakozi b'imana ndagira ngo mbabaze iyo bavuze amaraso ya yesu mwumve iki ndahera kuri wowe iyo bavuze amaraso ya Yesu bayavuga ku bayazi n'abatarayamenya amaraso Yesu rero arimo imbaraga zikomeye cyane iyo tuvuga rero amaraso Yesu, twizeyemo imbaraga ineshi cyane gisa nacyo kandi twizeyemo imbaraga ikiza imbohe n'abarushe n'abaremerewe atandukaneye n'andi maraso amaraso ya yesu atandukanye inkoko atandukanye n'ayadendo atandukanye ny'nyamaswa wabuzi icyakabiri atandukanye ay'abana baribo boseamaraso yayesu arimo kteori noe se baravuga ngo amaraso ya aracya aracyataka amaraso ya beri niba yo ari ku butaka ya Yesu nasha ngo muze kunyereka umukozi wao Yesu na n'amaraso ya beri bavuga ahantu ayo maraso atandukanye ni amaraso ya yesu yamenewe ku musara bari maducungura ariko amaraso ya aberi yamenewe hasishwe na kain ayo maraso aratandukanye rero nawe urabyumva none se ko kera bajyaga batamba bagatambira abantu iby'ibyaha byabo bagatambira abantu iby'ibyaha byabo ariko bagatamba inka bagatamba intama kubera iki ayo maraso yo yagiraga umumaro muri icyo gihe ubakabatakigira umumaro impamvu eh. ariy amaraso ya kiriya gihe yashushanyaga amaraso ya kristo kandi kiriya gihe ari biriab bitambo batambaga uh -huh. ntabwo byakuragaho ibyaha uh -huh. ahubwo byapfu byaratwikiraga he byaratwikiraga gutwikira no gukuraho mudusobanura ako kantu aha hantu bitandukaniye rero buri umuntu aje agakuraho undi agatwikiye ni ibintu bibiri bitandukanye ntabwo urabyumva n'ubyumva wese arumva ko ari ibintu bitandukanye umwe aratwikira urumva aratwikira ntagakuyeho nyine aroroshe undi waraje arahanaguye ubwo urumva ko ni ibintu bitandukanye none se mbere dushingiye ko amaraso muvuze ko yatwikiraga ibyaha bivuga ngo iyo umuntu akoraga icyaha na nabyagenda byagendaga bitwikurwa cyangwa byiyongerwa kuri bya bindi bigatwikirwa hamwe byagendaga ngabi ubundi igitambo cyezaga uwezwa bitewe n'igihe arimo noneho iyo wezwaga byatwikirwaga ariko bisa nk'ibiri kuri dosiye yawe kuko ntibyamaragaho umwanda wose kutamaraho umwanda tuvuga w'icyaha ntibyakuragamo umuntu umuzi wo kunesha icyaha ahubwo yarezwaga agasura akisanga muri bya bindi ariko amaraso Yesu yaje ari nk'imbaraga kuba mwizera agukura mu cyo wabagamo kibi akagushoboza kugenda uba mu butsinzi none se waba akiba mu byaha kandi ayo maraso yaraje kandi banasenga ubu bavuga cyangwa uyitekereza gutyo umuntu uba mu byaha yarizeye Kristo bifata mu buryo bubiri ariko uba uri umwana mu gakiza bikurwa n'imbaraga z'ibyo wahozemo ariko iyo umuntu yamenye imana by'ukuri hari urufatiro ahagararaho rwo kuba areba ibyaha nk'ibibambwe kuri we ubwo buzima ni bwo kirisito yifuza ko n'abamwize bahagenderaho si bivuze ko utagwa mu cyaha si bivuze ko utagikora ushobora kukigwamo ushobora kukisangamo ushobora no gukora izindi nzira zose wakora zose ukakibamo ariko umuntu wamenye imana by'ukuri afite imbaraga muri we zimushoboza kunesha icyaha hamwe n'umwuka w'imana imana atanze mutekerezo ko amaraso yesu yamenye ubundi misiyo yesu kuzamwise isi kwari ukumena amaraso mu mutekerezo ko niki yaratumwe isi kuko yaba yakoze ibintu byinshi bitandukanye wenda aho ngaho yohana gatatu cumi na gatandatu ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ngo ahubwo abone ubugingo buhoraho yesu rero yagombaga kuza akabiga itambu yagombaga gupfa urumva kuko amaraso atamenetse ntihabaho kubabarirwa urumva yagombaga gupfa niyo mishoni yari yamuzanye ubisomye mu byanshi ibice bitanu inama yabereye mu ijoro urumva ngo mubamare kabane arabuze mu bizima barabura mu bakuru barabura ngo ariko habone kusa nk'umwana w'intama uh -huh. urero yari kristo wagiye afata igitabo cyari mu kuboko kw'imana uh -huh. me ibimenyetso birindwi bigifatanishije uh -huh. urero niwe wagombaga kuza uh -huh. akarangiza mishoni bitambo bitigeze bimaraho urumva intama zitigeze zigira icyo zimara yego buriya ni nayo mpamvu buriya iyo usomye hari aburaho amatambi isaka ajya gutamba isaka imana atihava ikamwereka iriya ntama iriya ntama yashushanyaga yesu urumva buriya hari ibintu byinshi byashushanyaga yesu ni nayo mpamvu yesu amaze kugera ku musaraba urumva igihe bamaraga kumwica bamaze amaze gupfa umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri bivugaho umutambi yagera agati yejeje agapfa wahage uno kurungurukamo ukahwera ehe yesu yahise avuga ati birarangiye ni nyo mpamvu igisambo kimwe kira cyabambwa iburyo uri buryo ubundi bivuga muri kote y'imana e, e, ni muri kote y'imana cyarahageze uh -huh. kuko wibuke na yesu igihe petero yaburaga amafi ngo yeah. naga iburyo uraroba uh -huh. iburyo ubundi ni, ni muri kote imana ikoreramo kibonyero uh -huh. kibona bagishyize iburyo kihageze uh -huh. kuko iburyo nta wuvangirwa huko hey. te ima nuharin hava njiru hey. kwa Uru mba hey. Ichiri umoso <laughs> Ichiri umoso kukwa ni mwuri kote satana kore ramu hey. Ni mwuri hombo ni mwunyati mm -hmm. Uru mba mm -hmm. Cha chindi cho Bura chari jia hagarani na mateje kerega hey. Mwuri jie cha mateje kwa ch mm. Chumba nuko yesu akoze mm -hmm. Ichize natu kuduchize mm. No no chigenzi che kuko chara hanu yere kwa riri uh -huh. Chira vangori kuhue ni uwa himana uh -huh. Hmm Hese wawumba chari cha chari <laughs> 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 kandi cyabambwe kizira ibyaha cyakoze <laughs> ahubwo cyari kiri ahantu kiri guhishurirwa bari kumwe kirangije <laughs> ngo twe twakoze ibyaha ha. <laughs> hari <Haribjah> ibyaha uyu yakoze kirangije <laughs> kibwira yesu rata mwami <laughs> aho ugera <jira> mu bwami bwawe nyibuka <laughs> yesu ati ndabana nawe muri bivuge <laughs> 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 <hamu> nta muntu ubaho hantu ujurimbuka <laughs> urimbuka <laughs> urumva rero eh, kiriya gisambo eh, ni na abantu benshi batajya babimenya kakurukaye mm. kumva barokore bararira ngo kugira ngo baraba bamurekure yesu bamwice eh, baraba ntiyagombaga gupfa eh, kandi yesu yaje gupfira abanyabyaha eh, urumva siduhora turirimba za ndirimbo zivuga ngo yanyishyuriye ya myenda yose yambabariye ibyahau undi undarongera araririmba ngo satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebea ngo njya ntumbira mu ijuru ngo ndeba yumukiza umukiza wanjye wabinkuyeho bingahe byose ngo kera yarampongeeye urumva twe turi mu tumeze nk'abantu bakurikiye umupira wakinwa wahise urumba twe turi mu nsinzi niyo mpamvu dukwiriye guserebura insinzi rero ari amaraso yagombaga kumeneka kugira ngo tubabarirwe yego aho amaraso atamenetse nta nsinzi haba aya mbere wabyumvute ibyo avuga amaraso aratandukanye ni amaraso kuko iyo usomye bibiriya nk'umubare w'ibice cumi na bitandatu umurongo wa makumyabiri na rimwe hakubwira uburyo umutambyi yafataga ihene agashyira imbere y'ihema ry'ibonaniro abaturage bakaza batura ibyaha byabo buri wese ibyo yakoze bamara kuko ibyaha byabo umutambi uriho agafata iya hene akajya kuyohera mu butayu igapfa igiye gupfira ibyaha byaba Yesu yesuro amaze kuza nawe yaje nk'igitambo kizima amaraso ye yari amaraso kizima kera gishimwa n'imana yagombaga guhura n'umutambi yohani umubatizi akamurambikaye ibiganza akamubatiza ntacyaha yakoze ahubwo amushyizeho ibyaha by'abatuye isi amaze kubikora amurambitseho ibiganza hasigaye ikibazo cy'umuntu ugomba kujyana yesu mu butayu nkuko yahene bayajyanaga biravuga ngo umwuka inama mw'ijuri raterana ijuri rapasu umwuka aramanuka mwijyanira mu butayu ajya gupfa phili y'ibyaha byacu yewe nawe ubuntu ubw'imana buhora mu maso y'umuntu wese wabasha kubwizera agakizwa mwanditsi waba ku rusange cyangwa se kandi maze kuzanisha amahoro urupfu rw'umusaraba we imwiyungisha n’ibintu byose ari ibyo ku isi ari n'ibyo mu ijoro natwe abari baratandukanyijwe n'imana kera tukaba twarabanza iwawe mu mitima yacu yiyungishije natwe urupfu rw'umubiri we kugira ngo adushyire imbere y'imana turabera n'abaziranenge tutagaho Bivuze ngo amaraso yose afite umumaro ukomeye none emeri ninde ubona uwamenewe ayo maraso birababona ngo kuko Imana yakunze abari mu isi bivuze ngo ni abari mu isi yose noneho akaba nyababona ngo mugende mubabwire n'ibizera bakatura bazashyizwe ushobora kuza kukubwira ukanga kwizera ubuntu ugakunyuraho kandi buri hafi yawe bivuze ngo rero ubuntu bw’Imana bwakirwa n'uwo kubwakira bitewe n'ibyo yumvishe akawuyoboka se porofete ayo maraso ahuriraho n'igaburo ko njya numva ngo mwagiye ku igaburo ryera ngo munkweye amaraso ya yesu murihe n'umubiri we bihuriraho n'ayo maraso yesu agiye gupfira abanyabyaha yego yegeranyije abigishwabi amwanyura umutima izo nkuru murazizi fata n'inkongora arashimira ati ntimwakire mugihe wumwe si kuko yari amaraso yanjye agiye kumenerwa mwebwe mwese urumva rero arangije ngo kandi bimujyemo ubikora mwunyibuka biriya tubikora twibuka umwami wacu yesu christophe kugira ngo ikintu kidasanzwe yadukoreye tutazakibagirwa ariko ntabwo buri gihe tugiye kwigabura ari bwo tuba twejejwe n'ibyo dufasha ahubwo biriya tubikora twibuka icyo Kristo yakoze tuba turimo twibuka twibuka ko yamenye amaraso we ku bw'ibyaha byacu niyo mabu wa mbere kabiri makumyabiri na kane havuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we ngo abibambanwa ku giti Mm. ngo kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho kugukiranuka mm. e. mm. no ba mbere ngire ngaho hari gatano cumi n'icyenda nibatari ba kabiri mm. har ngo kuko muri kristo arimo mm imana -hmm. yiyungiye n'aba ari mu isi ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byab kuko nubwo bikomeye aba ari umuntu unanuze ukuntu uhavuga ngo nuko rero noneho aba ari muri kirisito y'esu ntateka abazacibwaho ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri kirisito y'esu ryambaturiye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu ngo kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu ngo imana yabisohoje ubwo yatumaga umwana we afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha ngo icire ibyaha bya kamere hiteka. hari ukuntu abantu bavuga ngo ngo yesu twahuriye ku musare ngorogota nkibaza mu rwanda habayo ngorogota ubundi ayo maraso muvuga muhurira he nayo umuntu avuka ayafite cyangwa uragenda agahura nayo ubitekereza gute papa porofeti iyo umaze kwakira yesu nk'umwami n'umukiza umaze kwakira yesu nk'umwami n'umukiza ukamwizera urumva uba umaze no kwinjira mu byo yakoze byose iyo umaze kwakira yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe uba umaze no kwakira inyishyu y'ibyo yishyuye byose mbese uba wakiriye igisubizo emeli wabyumvati emeli wabyumvati iyo umaze nyine kwakira Kristo uva mu gisekuru cyo kwaso cy'umubiri n'inyama kinjira mu gisekuru cy'Imana wakira Kristo ryarize igihe umwizeye umwizeye uh... ukana byatu eh kwizera kawe none se wari bafite karande ziwabo kandi umbwiye ko bavuye mu mm. gisekuru ziba zaravuye kandi baratuye iyo dukijijwe twinjiye mu mm. maraso ya Yesu Kristo twitwa ko twize tubaye abana bimana mm. nibikuraho inkurikizi za maraso ya karande zawo dukomoka muri makiro butari wayavamaho ubwo wayinjye mu ya Kristo ariko nayo wanyu cyafite menya ngo umwanzi ninde ni satana aha umenye ngo ahangana anande ashaka kandi ararwana anande numenya ko Satani ahiga umuntu isi yaremwa ukamenya ko arwanirira abantu uzamenya ko umuntu ahora hagati mu ntambara iminsi yose nirya hari umuntu ava muri iyo karande akinjira mu maraso ya kresito noneho atagifite karande z'amaraso y'iwabo ahakomoka ubundi umuntu arimo ibyiciro bibiri burumva hari ibyiciro bitatu hari umwuka hari umubiri hari n'ubugingo iyo umuntu yakiriye yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe ubugingo bwe buba bubaye buzima ariko ntibivuze ko ya yamaraso yiwanyu ahise akuvamo ngo njiremo yahise niyo mpamvu rero ushobora gusanga umuntu yarakiriye ese nk'umwami n'umukiza akijijwe ariko yakwinjira mu bantu b'imana bari muri derivarense ukabona imyuka ya karande y'uwabimuvuyemo urumva iriya myuka ya karande rero n'aho yamwica ntarimbuka urumva kuko muri we yakiriye yesu nk'umwami n'umukiza kuko kwakira yesu nk'umwami n'umukiza ntibivuze yuko ku ruhande rw'umubiri dupfa urumva ariko ntago turimbuka rero urumva ko bitandukanye urumva iyo wakiriye yesu nk'umwami n'umukiza uba umuntu w'imbere wa muntu w'imbere nk'uko bibiri ivuga ngo nk'ubu ndabaha nk'urugero bibiri twereka ko twabaye abanyabyakubera adama urumva twiswe abanyabyaha kubera damu inkomoko yawe ntabwo twiswe abanyabyaha kubera ko hari ibyo twakoze twe twiswe abanyabyaha kubera icyaha damu yakoze ni nako rero iyo twizeye twitwa abakiranutsi nta cyiza twakoze ahubwo tugatsindishirizwa na kirisito tugatsindishirizwa na bwa buntu tubonera muri kirisito none se bakoze ibimana ayo maraso uyinjiyemo watuyeyeyeswisi nk'uwamina n’Umukiza wamwizeye hari irindi rembo rishobora kuba ari hari umuntu ashobora gusohokera muri ayo maraso reka mungire ikintu mbivugaho buriya reka ngo nk'urugero ushobora gukora ikosa papa wakakuba ati wa cyana cyangewe ndakwirukanye ariko ntibivuze ko utakaje iyo dantiti ukomeza kuba uri umwana niyo mpamvu yesu aca umugani wa wa mwana w'ikirara uriya mwana abantu benshi bibeshya kuri uyu mwana w'ikirara wagiye ariko ufite ikibazo ni uwari wasigaye mu rugo uwari wasigaye mu rugo we ntiyigeze amenya ko hari nk'umwana niyo mpamvu atigeze neza zezwa n'uko mukuru umuvandimwe we yaje ngo abe yakorerwa ikirori iki ni ikibazo yagize reba kuba ari umwana mu rugo iwabo haba ibirori ntabimenye urumva na ubwacyo ni ikibazo ariko uriya mwana we wasabye ibye yari amaze kumenya uwo ari we yari azi ko ari umwana arize aravuga ati ngibyo nsaba ndabihabwa kuko ndi umwana data ndatarabimpa nta gushidikanya muri we yari afite niyo mpamvu yabisabye arabihabwa arangije ngo aragenda arabyaya arashirirwa ngo agere aho yifuza kujya ibyunguruye zashigaje ariko mu magambo ye ntiyigeze yibona ko ari umugaragwa ahubwo yari avuga ngo murugo kwa data urumva nubwo ari mu ngurushe ariko azi ko iwabo hahari ntabwo yigeze avuga ngo iwacu kwa data buje nubwo ari mu ngurushe iwacu kwa data baragiye bagasigaza ngiye kwa data nubwo nasanga ntasanga ntambabazambikiye angira umugaragwa nibura ni nibonera icyakora ko niwo gupfira mm -hmm. mukuza kwe yaje arepeta amagambo ari bubwire se yep. ndabwira data nacomuye ku uwiteka cumura no kuri data ariko ibyo ntabwo byo byatumye se amwemera mm -hmm. yep. ahubwo ngo yamuboneye kuri mm -hmm. ahita ategeka abagarama dore umwana wanjye araje mumukure muri iri kanzu y'icafuye mumutunganye muhamagara abantu babage twishimane kuko umwana wanjye agize ati agarutse ari umwana uri mu ngurube yaririmbaga mu rugo kwa papa ari umwana ari umubyeyi wabuze umwana yaravuga ati umwana wanjye rero bivuge ko ibyo twakora byose n'umuririmbyi yararirimbye ngo ibyo twakora byose n'umwete wacu wose ngo ntagahinda gasaza bivuge ko icyo kiriso yakoze nicyo gifite umumaro urumva niyo mpamvu rero twe dutsindishirizwa no kumwizera ntabwo dutsindishirizwa nibyo twakoze nubwo ibyo dukora nabyo byerekana ko turi abakirisiyerwa iyo ari byiza ariko nanone ducitwe tugakora udukosa n'uduki ntabwo bivuze ko icyo kirisiyerwa yakoze gitaye agaciro ndavuga ndigewe barisiti nibyo navugaga kuvuga ngo kugumayo ngo ntabwo uzi amaherezo yabyo genda ibaza iyo aza kugumayo emeri analiza mwanarize mu mbwire uriya mwana w'ikiraro yigiriye inama aragaruka ariko se iyo yaza kugumayo mwumva ari kuzagira uruherezo byari gushoboka kugumayo yaba ariho yavukiye ariko yapimye ubuzima arimo nubwo yahozemo bimutera kwisubiramo avuga ngo nubwo bwose nagize nabi nkava kwa data natse umunani mu gihe kidakwiriye nsubiyeyo ni umubyeyi azangirira neza yego bivuze ngo umuntu wese inzira zose yaba arimo n'ukuzimu kose yaba arimo yarigeze gusogongera imbaraga z'imana cyangwa kumva akumva muriwe hari inyota yo kumenya imana ateye intambwe akaza imana imwakira neza ititawe ku bubibwibyo yakoze aha uwibwiye akagaruka ndavuga rata uwahezeyo uwumva ntacyo bimutwaye kubayo akumva rwose yahaguma uwo nguwo umutekereza w'icyo umukozi w'imana avuze si ijya kure urumva ibanga riri aho yavuye urumva ibanga rero aho yavuye nk'ubu ndaguha urugero ushobora kuba waravukiye i kigali bakugaburira neza hari buri kimwe cyose ukazivumbura ukajya mu cyaro urumva byanga bikunze nubura bya bindi wabonaga i kigali uzavuga uti eeeh hari ikintu nkumbuye kwa guhora ukumva uri wabuze nibyo bituma ugaruka ariko umwana avukiye mu cyaro utazi ibya bindi byiza ashobora guguhera muri ibyo bijumba kuko nta kiza yigeze amenyo urumva nuri mwana rero ibanga riri mu kugaruka ririmo kugaruka riri mu kugaruka intsinzi niho iri intsinzi iri mu kugaruka urumva rero yari yiniye yumva ko agomba kugaruka kuko yari azi iwabo nk'apapa hari buri kimwe ibyo navanye kwa papa byashize ubu ni niki gitumye ndaha urumva ku mugariro cyari yari bupfire y'igihe yari kuba ariho yavukiye aha urumva hey, nurese na muntu suhuka yagira yakagwa aho yasuhuki ah. akavano akabaye ajya Kenya akavano akabaye ajya Ibyo ni buryo hey, bwo mubiri Nibyo turi mo ni story cyushanye yo mubiri Kiriya kiganiro Yesu hey. ra uh -huh. yaciye yari ari mu mwuka Aha ntabwo yari ari mu mubiri Ndakubaza twimagine hey. yagwayo iyaza kugwa yo hey. Yaza kugwa nyine yari bugwe yari bupfe nk'umugarago yari buhambwe kigaragu Ehe aha ubwo rero ni ukuvuga ngo muri kirisito Yesu umuntu ashobora kugira intege nkeya akagenda iya amaraso nta muvaho nta n'ubwayo asohokamo bigenda bite ni nicyo kibazo nabazaga aha tugufasheho gatoya twifashisha mu ry'imana ko hari igihe tuvuga ibintu wenda abantu akabyumvira mu bwenge bwacu ariko ijambo ry'imana niwo muyoboro umwana urwandiko rw'abayobora ibice bitandatu avuga ngo kuko bidashoboka ko abamaze kuvirwa n'umucyo bagasogongera impano iva mu ijoro yego bakagabana ku mwuka wera yego bagasogongera ijambo ryiza ry'imana n'imbaraga z'igihe kizaza yego maze bakagwa bakavamo ntibishoboka kongera kubahindura bashya ngo bihane kuko baba bongeye kwibambira umwana w'imana bakamukoreza isoni ku mugaragaro muri iyo jambo baba bongeye kwibambira umwana w'imana bakamukoreza isoni ku mugaragaro bivuze ngo hari ukuri bamenye twagombaga kubakiza yego no uko kuri bakurutisha intege nke bagize bayoboka intege nke zabo batukuri hasi uyu muntu ntibishoboka kumuhindura mushya kuko ibyo uzamubwira yabyumvishije mbere yo kuza kubimubwira aha aha icyo uzamwizeza yakizereye mbere yuko ajya ku giti ivuze ngo rero abantu bamenye imana nubwo baba bafite ubwo buno bwo kuba bagaruka uyu ntabwo ahanye n'umupagano utarizera cyangwa utarazwa ni ukuvuga ngo wowe niwamuhindura ko yakwihindura we afite uburenganzira bwo kwihindura akaningarura akahindura akagaruka akanyegaba bitewe n'ubundi ndabizi njya mbon abantu benshi bahana wagarukiyeho wagize guteka akabihora akabatera umugongo ariko iyo isaha y'imana igeze narababaza narababazwa narayobaga ariko ubu iyosha ngo narababazwa imana ushaauraugakoresha amahitamue namarangamutima yawe akaguhanayamara kugukosora ukamenya icyakubayeho uk cougombagua nj aricyo nanjye nabivugaho ubundi kwinjira muri Kristo no kuva muri Kristo ni iki ubundi iyo winjira wakiriye yesu uba wizeye umurimo w'imana wakorewe muri Kristo yesu noneho ahantu haba ikibazo nk'uko umwanditsi hano yanditse hari kuva muri Kristo ni iki ni ukuva mu murimo Kristo yakoze ukajya mu wundi murimo w'ikintu runaka nk'urugero uvuye ku mana urumva kuko twebwe tuba abana ba Kristo kuko twatuye twatuje akanwa ka Hmm. noneo kuva kwa kristo ni igihe ugiye mu zindi mana ukatuzay' akano mm -hmm. urmva kuko mubinu imana yahoraga iziza abantu bayo ni ukubangikanya imana si bayibangikanyaga kuko basambagye ntibayibangikanyaga kuko babanyantege nke bakiba mm -hmm. ba ahubwo bayibangikanyaga igihe basenze ibigirwamana urumva nicyo kintu kuko hari irindi sezerano bagiranye n'ikindi kintu aho hantu rero ni ho hakomereye niho abantu rero benshi badasobanukirirwa ukumva yuko ubwo niba warakiriye Yesu nturebe urujisho atubwo birandangiranye oya ni ukuva muri bwa buntu bwa kirisito ukajya ukizera ubundi buntu uzi ko buhari n'ubwo budahari urumva nicyo ikintu rero kirimo ikibazo uwo muntu rero ni we twavuze ushobora kuba yagenda urumva akaba yacirayo kubera yuko yagezeyo yihakana se ariko iwe yagiye mu ngurube ntiyihakanye se urumva yakomeze kuvuga ngo mu rugo kwa papa indirimbo intero ye ni kwa papa ariko urumva nta atandukanye no wa wundi ubwira datati mpibyangi yamara kugera mu ngurube akihaka na seti cya data nta nicyo cyari kimariye data ndakuvumye si nkwemera uru akajya guhiga undi se ariko ureba yari ari mu nguruba ariko akifite se ntabwo yigeza ashaka yundi isi umubyaro sinzi niba ikintu hari uburyo ubyumva ndimo nabyumva turimo dusatira no ku musozo w'ikiganiro cyacu ni ihe nama mwaha abantu bashaka kwinjira muri kirisito Yesu muri ayo maraso uwo ni uwa mbere inama ya kabiri ni ihe nama mw'aho umuntu uri muri ayo maraso inama ya gatatu ni ihe nama mw'aho umuntu wayahuzemo agasa nk'aho agiye mwana w'ikirara muva mbere inama turimo dusoza ndahera kuri icyo cya mbere ubajije ngo ni ihe nama waho umuntu utari winjira ariko akaba iyo abyumva ariko bitari byaza nk'akagero ejo nabonye abantu bahunga bava kongo mu minsi ishize yego bahungaga iki si ikirunga kuko batinye kukibica rero n'ibintu bafite ubwenge imana yaduhaye ubwenge bwo kumenya dute igihe kigeze hehe urumva buriya rero umuntu wamurikiwe n'ubwo buntu kuko buriya agakiza n'imana igatanga ntabwo wakaraga umwana agakiza n'impano y'imana urumva iyo igihe cy'imana rero kigeze noneho wa muntu imana iramutegura twavuga kacyiru biba bimeze nk'umurima uhinze burya umurima uhinze iyo uwuteyemo imbuto iramera urumva buryo ushobora gutera imbuta atari nawe wahinze rero imana iragutunganya abantu rero imana yatunganyije iyo tubabwiye barumva ariko umuntu imana itaratunganya nta n'ubwo wamubwira ni nko kubwira urutara ni nko gufata imbuto urumva ikamera rero niba uzi ijambo yavuze ati umugani w'imbu umubibyiwe wasohoye imbuto hari izaguye mu butaka bwiza ni wa muntu imana yari yateguye urumva izaguye ku kara rero niba abantu iryo jambo ntituri butinde ariko murabyumva hari izaguye mu nzira inyoni zirazitoragura ariko iyi mana yateguye umuntu kumubwira biroroha urumva niyo mavu usanga bamwe muri twehari abafite ubuhamya ugasaa umuntu yanyuraga ku rusengero ndetse narurara inyuma nta ntagira inzara yo kwinjira ariko igihe cy'imana kikagera umwigisha akaza akigisha uwo ugatangira kumva ko ari wowe ubwirwa bugacya winjiramo rero icyo tubwira abantu icyo tubwira abantu tuzi neza yuko ubutumwa bwiza buzavugwa kugera ku mpera y'isi nk'uko uwo yese abone kuza rero abo yesu yateguye tuzababibamo imbuto imeri icyo cyo cyumva gishubishwa icyo cyo kirarangiye emeli icya kabiri kiravuga ngo ni iyihe nama wagira umuntu uri muri kirisito uri muri ayo maraso n'iyo nama wakeneye inama nagira umuntu uri muri ayo maraso ya esikirisito ni ukumenya icyo yakiriye akagiha agaciro kandi akitoza no kugenana imana kuri ijambo rivuga ngo nimugumamurire magambo magana atatu na makumyabiri na rimwe uzasaba icyo mushaka cyose muzagira gute muzajya kandi itabaza twakongejwemo hagati muri twebwe rishyire aho rikwiriye kugera rifate rimurikira abari mu mwijima nabo babashe kugera gute gukizwa gukizwe rero nge se intemerane uvuga ko yakijijwe ariko imico n’ingeso ingeso bye bikaba bidahinduka agakiza ak'imana iyo kinjiye mu muntu hari impinduka zibaho mu mbuto yera zitandukanye n'imirimo ya kamere yahozemo nicyo navuga kuri abo bantu bagikomeye ku mana bayimenye bayikomereho imana izasoza umurimo mwiza yatangiye ku buzima bwabo aha ubu noneho rero mu inama y'umuntu wa gatatu wari musohoka muri ayo maraso akaba arimo azerera hanze yaravuye mu buntu bw'imana yaretse inzira y'agakiza nihe nama we mwamugira aha twifashisha cyane kugira ngo uyu muntu nawe burya umuntu wavuye mu nzira yarayize abafite byinshi azi ariko usomye peteri wa kabiri ibice bibiri umurongo wa makumyabiri kugira taravuga ngo ni niba kumenya neza yesu kristo umwami mm -hmm. wacu n'umukiza kwarabate guhunga mu byisi byonona maze mm -hmm. bakongera kubiiizamo mm -hmm. bikabanesha ibyanyuma byabo mm -hmm. biba biba bibi biba, bibi birushije ibyambere kuba bibi icyajyaga mm -hmm. kuba berakiza ciza aba batageze kumenya inzira yo gukiranuka biruta uko bayivamo bagasubira inyuma iyo baba batarigeze kumenya inzira yo gukiranuka biruta uko basubira inyuma bamaze kuyimenya bakareka itegeko ryera bahawe ibyabasohoyeho ni iby'uyu mugani w’ukuri ngo imbwa yarutse isubira ku birutsi byayo ingurube yuhagiwe isubira ku ivuruguta mu bihe bivuze ngo umuntu wamenye ukuri iyo atangiye kutakwakuri aba ajya kuba mubi kuruta uko yahoze mbere inama twabagira ni ukugaruka mu buntu bw'imana murakoze cyane profete imugisa minshimurakoze cyaneaindimpoetariyo wabivugaowe icyo birenzeho kuko bibiliya ni muntu umuntu irisobanuye mm. iriso mm. icyo rero njye narangiza ahubwo mbwira mm. abantu bahore bumva yuko uko yese uyarareje n'uyu munsi ni kwa kandi aracyicaye ku ntebe y'imbabazi urumva kandi kindi nta muntu n'umwe imana itwemerera gucira urubanza urumva kuko habyuka abari baguye urumva hakanguka abari bari basinziriye imana ishimwe rero duhagarare muri wa muri rimbyi w'ijana na makumyabiri ngo satani yanyibukije gukiranirwa kwangi ashaka kunyihebesha ngo njya ntumbira mu ijoro bumve yuko imana ikiri ku ntebe y'imbabazi kandi na cya gitero buriya ndagikunda cyane cyangwa ngo ngo uwite k'umucamanza umucamanza iyo ambonye hayo maraso nta nshira urubanza rubi ahubwo anyitukiranutse imana ishimwe cyane twizere kiriso duhagarare mu ijambo rye kandi uruhare rwacu turuhagararemo tugende uko imbaraga zacu zingana uruhare rw'imana narwo ruracyahari imana ibaho mu gishya mwinshi emeli umuntu ashaka kugira ngo akugishe nk'inama yakubona gute yagusanga he nimero ya telefone nkoresha nkagira na cano yanjye ya yutubi nkuriraho umurimo w'imana ni evangilisite dushimira imana emeli nimero ni zeru karindwi umunani umunani mirongo irindwi na gatatu icyenda kabiri zeru kane Ah, papai Evaristo. Uh, nimero yanjye ni minani ibiri mirongo itatu icyenda atanu makumyabi na kane kandi ne mfitecano ytw'ubuzima tiv e, ndetse abantu bari kudukurikirana cyane kuko mm. hari guhitaho ubuhamya ubuhamya buri kugarura abantu mu murongo hari n'uwejo bundi wabwumvise ngo yari agiye kwiyahura mm. aba muri finirande mm. aravuga ati numvise ubuhamya bwaho imana yagukuye mm. numva n'ijambo numva ni uri kubwira ndazuka rero bajye badukurikirana turi kunyuza aho ubuhamya bw'ibyimana yakoze tuzanyuzaho n'ubuhamya bwo bw'abantu imana yagiye ikiza idukoresheje ubwo rero uwashaka yashaka kuri iyo telefone cyangwa akamurikirana ku buzima tv imana iduhana umugisha wajyaho rero ugakora sabusikarayibu ushobora gukora layike andi sheya byose wabikora nabo ugakurikirana ibiganiro byabo babagezaho buri munsi urakoze wari udukurikiye imana iguha umugisha mwinshi kandi ukuboko kwe kw'imana kubane nawe ni akagaruka tuzongera kubonana vuba